Nongeho gusuza ngo hanikaze wo kurikije nkizame Bure TV muri kano kanya nizere ko ahuri na gahondo irimo ziri kugenda neza cyane. Nkuko maze kumenyera rero ni muri gahondo kugura no kugurisha imitungo itimukanwa amazu ibibanza amasambu aha kubera muranga mu gifite gahondo kugura cyangwa kugurisha kimwe muri ibi. Uyu munsi twere mu karere ka Gasabo murangi wona wagisozi akagari ko na kamusezero no tuje gushira ku isoko iki kibanza muri kubona ni kibanza cyiza kiri ahantu heza haruguru muhanda master plan yacyo ni R2 ano hagenewe kubakwa inzu zigeretse kabiri urumva rero nahantu heza noneho ubuso bwaho ni metero kare 175 urumva rero nahantu hanini yisanzuye washyira inzu ziri mu nzozi zawe nawe ugatura ahantu heza wishimiye duhamagara kuri 0788 854 15 noneho iki kibanza kiragurishwa ₺330,000 z'amafaranga y'u Rwanda. Kuri wowe rero uje kuri Nkizame Bure TV ari ubwa mbere ukabishimiye ibyo dukora ntutambuke udakoze subscribe ikuri ryo jambo ry'umutuku riri munsi y'ivideo ukandeho unyeganyeze n'inzogera kugira ngo ujye ubu wa mbere mu kubona icyo tugufitiye tukimara kubishyiraho. Murakoze mukomeze kugira ibihe byiza.